Amadayimoni aramfasha nanjye za 10000 ndazikeneye kandi Ibi ni azibona uko ibiki? nyine. Ubaye iki? Se ko hari abantu babi? Abantu babiri uhasanga pasiteri ataraza, tubyungukiyemo mana nyagasani. Tuzi ko twakereye. Bakristo bene data, mwiriwe. Twiriwe, twiriwe. Ase ko pasiteri ataraza koko? Yatinze, nanjye sinzi. Ubu barabona ndabatizwa ryari ko mu rugo bambwiye ngo naho bagiye kuza? Mana, nje muri ubu butayu nje gutsindira amafaranga y'aba bantu. Mwami Imana, nubwo nje kubagurisha iri shimwe ryawe bakaba barabasha gutura, haleluya. Mwami Imana, nubwo nje kubatuburira, ariko Mwami ntubirebe nabi. Mwami Imana, gusa kino cyaha nzakicuza. Mwami, nizere ko ubyumvishije. Reka nze ngende bataza kuhambura amwenda. Reka nze njye kubareba bigishe ijambo ry'Imana. Ngewe kamasusu basi umbwira aho nkusanga wankoze mami niza tsunami kuba utari ibyanjye sindi mu mubiri. Wayitonze, wayitonze. Ibi ntabwo ari byo pasiteri turi buze kuririmba. Pasiteri sari he? Ariko nanone nibyo, ibyo ni icyo uri kutujyanamo mu Twagiye. Kutuyobya, wowe uri kutuyobya. Ariko igicaniro cy'Uwiteka nazaga mubona hano, nawe ari hano hantu we ni mu mwote we mubyine mwese. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu we. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Bino ni ni ibiki? mucyote we. Kiri kubyara mu rusengero. Mucyote we. Pasiteri araje man, pasiteri sari nagira ngo mubanze muture. Turasohora dutura. Siba umwuka wose se nataye nari ndi gucurangira abazimu. Hari ibyo twaguhatirije. Gucurangira abahetse nyine. Muhetse ibigisa, muhetse za nyabingi ni ako se? Ziba wari umunara ubwo ujye hariya. Ninde se wagusabye ko Ngaho ducurangira? ni mumpe amafaranga. Amafaranga se ye? Kanze bacira igikoni. Wagira- Mere ruhanga. Harya watavunitse amaguru Ziba n'amaboko. akoresheje impyiko y'ihene Ngo ngwiki, ngo ngwiki? Babuze n'umwe umijana. Namwe b'inyuma sha, namwe. Nawe w'inyuma, zana hano se, zana hano. Se wajya witonda. Njye nitonda njyewe. Se wajya ugira impuhwe nawe. Wajya ugira impuhwe. Dore pasiteri araje. Kakubayeho yampaye. Urayishyura, urayishyura. Mumwice. Izina rya Yesu. Pasiteri, abazimu babafashe. Dore reba n'ibintu aba yambaye. Dore ibintu aba yambaye. Bakirisitu bene data, muri kwiga umubatizo, uyu mwana bigenze ute? Afite abazimu. Satani yari igiki imbere y'Imana? Arimo araririmba tsunami. Byagenze ute? Ubundi wori pasiteri. Umuntu uza wambaye Abantu basa. Jewe Reka tubanze. cyangwa urumva njye nari mbyutse, noneho nari mbyutse ndavuga ati reka nze, kuko nari nzi ko nakerewe kuza kubabwiriza. Kandi koko urabona ko uyu mugenzi wanyu ibyamubayeho mubizi. Noneho wowe haguruka uze dufatanye kumusengera. Umwana ntabwo azi gusenga. Eh? Umwana ntabwo azi gusenga. Reka nze tumusengere. Urabizi neza, pasiteri, musengere. Reka tumusengere. Ariko umwana Nagufasha, dore ariko ibintu yambaye, ariko pasiteri ibintu byo kuremba. Mwese nimuze mupfukame tumusengere, mupfukame tumusengere. Ntabwo ndagwaye. Uragwaye, mu izina rya Yesu abazimu bose bamugaye, abazimu bamugaye, turababwira abazimu bamuvemo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ngiye Turashize noneho none. kubigisha igice kugira ngo muzabone ububatizwa neza, kugira ngo kwa gatandatu amasaha kugira ngo mwese mwemerewe kubatizwa. Yego. Naho tujije imyaka 18 cyangwa uri hasi yayo, nawe uri hasi y'imyaka 18, mwese murakuze. Ariko uwo mwana nta kibazo yazabaherekeza no mu mubatizo, nta kibazo, ku buryo nawe azabikuriramo mu mwuka wera akaza. Pasiteri karashaje nubwo kareshya. Arashaje, ariko nanone hari igihe umva, reka dutere akaririmbo duhimbaza, sibyo? Arashaje, arashaje. Tugiye gutera akaririmbo kamwe tubashe kuba twahimbaza iki Imana. Pasiteri bagira indirimbo y'Imana. Indirimbo ntabwo nyibagiwe, ahubwo reka nze nyibaterere. Ntabwo nayibagiwe. Mugegeke tubashe kuba twahimbaza akaririmbo kamwe. Mama weza, mama weza yote, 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 mama. None indirimbo ya Nairi yari yo ngiyo mwe mwicaye. Turi ku mugongo w'Imana. Yego, Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga, ariko Satani Yego, turi ku mugongo w'Imana. Havuyemo uyu mwana nta wundi muntu urwaye amadayimoni. Rero uyu mwana bitewe n'ukuntu yavutse mu miryango ikenye, tugiye kuba tuwamuha ku mafaranga twizigamye, amafaranga agera kuri miliyoni 5 yose. 5. None bose uko mbona Nanjye amadayimoni aramfasha, nanjye za miliyoni ndazikeneye kandi azibona uko nyine. Ndabona rero n'uwo mwana urwaye amadayimoni arayafite bitewe n'uko mwamuzana hano imbere, nawe tukabasha kuba twamusengera tukamufasha. Egera hano imbere. Egera imbere. Egera imbere. Aha. Hagarara, pfukama, pfukama, pfukama. We Diyako. Yo. Hari ikintu cyakunzanira. Muzana amazi y'imigisha cyangwa? Genda unzanire inkoni. Yego gwe. Ndi muzima. Yizane hano. Ndi muzima, ndi muzima, ndi muzima. Wabimenye, ni nako n'amadayimoni abavuga. Ndi muzima. Uri muzima? Ndi muzima. Aka ni kangahe? Kabiri. Aka ni kabiri. Yaba cya gicucu. Yabaye 3-2. Umva ba banyeshuri banjye 3-2 nicyo ni mukiza. Ndabona amadayimoni yabaye menshi, mwese ni ku cyumweru mu mazi, ibyaha byanyu byose bikomeza bigenda. Kajiwawa.